Professor Lauriane Uwizeyimana mwiriwe neza aho turuze. Mwiriwe Roizwe. Nishimiye kongera kukwakira rwose, nishimiye kongera kukwakira hano muri studio za Radio Urumuri, kandi no gushimira ukuntu ijwi ry'umushakashatsi nyarwanda ugerageza kurigeza hirya no hino aho barikeneye kugira ngo ribafashe kumva u Rwanda icyo ari cyo, ribafashe kumva abanyarwanda uburyo tubayeho, baba ari hanze bari no mu gihugu. Twumvise rero ngewe n'abari ku murongo wa Radio Urumuri, twumvise mu kanya ikiganiro wagiranye n'umunyamakuru wa France Culture, ndetse uri kumwe n'undi mushakashatsi w'umurikikazi niba numvise neza Anson. Ni ikiganiro rwose gisobanuye neza cyerekeranye n'ubukungu bw'u Rwanda. Nkabagira ngo bumvire abumva Radio Urumuri yuko ntirirwa babwira Lauriane Uwizeyimana uwo ari we, kuko numva yaranyuze kuri radio nka kabiri cyangwa niba atari gatatu sinibuka. Akaba nyine ari professeur emerite muri Université Toulouse, ariko akaba atanga n'amasomo hirya no hino muri za université zitandukanye ndetse harimo n'izo muri Afurika. Tumushimiye rero kuba yitabiriye ubutumire, kuko nk'uko mubyumva mubizi amaradiyo menshi anakomeye nka Radio France Culture nyine ubwo ari yamutumiye ntabwo ari radiyo isanzwe, kuko ni igice cya Radio France Internationale, ni radiyo mpuzamahanga y'Ubufaransa. Kugira ngo igutumire umare hafi isaha ifite ibyo ikubaza uyisobanurira, ntabwo ipfa gutumira umuntu uwo ari we wese, itumira umuntu ufite ibyo azana aza kuvuga. Ibyo rero ntabwo nirwa mvuga Professor Lauriane Uwizeyimana uwo ari we mu magambo make ndamubabwiye. Aha ngaha rero turi kuvuga ku bukungu bw'u Rwanda. Professor Uwizeyimana Lauriane, ubukungu bw'u Rwanda muri rusange nk'uko mwabwerekanye n'uriya Anson, ni ubukungu butandukanye cyane n'ubwo u Rwanda rwo rwerekana cyane cyane no mu mibare yarwo. Ese muri rusange iyo mbone iyo sura mbihaye numva ariyo, ndizera ko umuntu ataba yibeshya abivuze atyo. Isura leta y'u Rwanda yerekana n'isura nyayo iri mu gihugu irahabanye cyane. Professor Uwizeyimana Lauriane, yewe njya numva buri gihe mu Rwanda bavuga bati u Rwanda buri mwaka ubukungu buriyongera ibipande 8%, kandi iyo urebye ahandi hose iyo igipande kimwe ku ijana kiba ari nk'ibitangaza. Umuntu akibaza rero, akaba kwibaza ese buriya mu Rwanda abigenza gute kugira ngo buriya bukungu bwiyongere uko babivuga. Si n'ubukungu gusa, ibintu byose byo kuvuga ngo byateye imbere ku isi byose bavuga ko mu Rwanda aribo babizi kurusha abandi. Reba ejo bundi baravuze bati tuzane biriya bita drone za twa tudege dutoya tutagira abashoferi, ngo bizakora ku buryo rwose nta munyarwanda uzongera kubura amaraso ari mu bitaro arwaye. Ndetse bamwe bakanavuga bati rwose drone zirakiza abantu, zirakiza ubuzima hirya no hino. Ntukibaze ese, kandi twumvise twebwe abanyarwanda tuzi ko mu by'ukuri ibyo bintu ari ukubeshya, atari byo, kubera ko nta nubwo ari na ngombwa. None si ibitaro ahantu mu Rwanda uri kuri kilometero zirenga 20 kugira ngo ugere ku bitaro ni hehe? Kandi nta hantu imihanda itari, usibye ko ubungubu hari batayizi, mbizi neza batayikora, ariko nta hantu harenga kilometero 20 kugira ngo ugere ku bitaro. Ubwo se izo ndege, utwo tudege bazana nutuza kumara iki? Ejo bundi naho bati
Volkswagen igiye kubaka imodoka mu Rwanda, no guhaguruka hirya no hino bakavuza induru ngo u Rwanda rurakaze koko. Ese izo modoka zikorerwa mu Rwanda mwebwe murazizi? Noneho twumvise ko ngo babonye icyogajuru ngo u Rwanda rwohereje ngo kizatuma abanyeshuri biga bakurikije wifi nimba ari iki. Ukareba se bari abantu nibazima cyangwa n'abasazi. Noneho ngo bagiye gukorana ntuze bagiye kuzana electricity ivuye kuri ku ntuze bya bindi nucleaire harya mu Cyarwanda umuntu yavuga ibikira ibindi bya atome bikazi. Mu Rwanda koko uzakora ese barabwira amahanga kuko iyo urebye usanga mu by'ukuri u Rwanda ntabwo rutekereza ibiri mu Rwanda, butekereza gusa abategetsi, ndavuga abategetsi b'u Rwanda batekereza ibintu berekana hanze bati tumeze gute, tumeze gutya, turi ibihangange pe, twakoze n'ibitangaza muri kiriya gihugu. Kandi wareba ugasanga abantu baricwa n'inzara, wareba ugasanga barajya kwiba intuze kombotantarite muri Kongo. Ariko ibyo rero ntabwo byo simbirwanya kuko na kera u Rwanda rwajyaga rugura ikawa y'Ubugande rukagura ikawa yo muri Kongo. Abarundi no batabyemeraga kuko bahitaga bazamura ibiciro. Icyo gihe byari kugura ntabwo byari ukwiba. Buri hari n'abandi baragura. Ese wamenya ko ari ibyabiru, wamenya uko bariya Koruta bayizana. Nuko ubwo ukavuga utese tiko muri ibi bihe kuvuga ngo igihugu cyongera ubukungu, ese batanga iki, bajyana iki ku isoko mpuzamahanga? Wareba ibyo bajyana hanze ugasanga ntabyo. None se ayo mafaranga ava usibye iyo Koruta nyine n'ibindi byose se bajyana hanze n'ibiki? Ese nk'ubu imipaka ifunze kandi bavuga ko bagiye kuzagira ibice 8 by'ubwiyongere bw'ubukungu, bazabigenza gute? Nibitangaza menya ari bya bindi Imana yavuga ngo bitaga mana, ngo Imana ikajya gutya ikabikura ahantu mu kirere ikazi kabigusha aho abayisiraheli bari nuko bakarya. Urakoze Professeur Lauriane Uwizeyimana bare kuguca mu ijambo, turabigarukaho. Nibyo koko iyo sura rwose ni isura idashobora kumvikana mu bwenge bw'umuntu. Mperutse sinzi niba mujya mugira umwanya wo gukurikira radio Urumuri no kumva ibiganiro biba yatambutse. Mperutse kugira rwose icyo gihe ndetse narasetse hano kuri radio abantu bibaza, ariko ntabwo babyibaje kuko basakanye nanjye. Bagiye banyandikira bati arayizi rwose, bati watwishe aho twari mu rugo twasetse umuryango wose wari ugiye guhera umwuka. Nabikoze ikiganiro kuko kuyobaringa gutekereza ibintu bidahura bidashoboka ni indwara yavuye no mu butegetsi yisakaza no mu bantu, yisakaza mu bategetsi b'inzego z'ibanze, aho icyo gihe nerekanaga ko abategetsi bamwe basezeranya abaturage ibintu bidashoboka. Hari uwavuze ngo nta baturage muri mu karere ke bazongera gupfa kubera undi yasezeranya yuko ngo ngo batazongera kurwara, undi yasezeranya yuko ngo inkuba ngo azashyiraho irondo rizajya ririnda inkuba, undi ibyo bintu ntabwo ushobora kubibwira umuntu ufite ubwenge buzima ngo aravuga ati uyu muntu se bite bye, ese hari ikintu kitagenda. Nuko urakoze rero kutuha iyo sura rusange. Ariko iyo bavuga, twongere tugarukiye ku byo twavugaga, iyo bavuga ngo ubukungu bwaratumbagiye bakatanga iyo mibare 8%, hari n'ubwo byize bavuga 12%, ukareba iyo mibare wakwibaza uti niba ubukungu bwatumbagiye, ni nayo mpamvu y'icyo kiganiro mwagiranye n'uwo munyamakuru kuri France Culture, kubwo bukungu butagaragara, ko ubukene uko batubwira ngo bwasubiye inyuma, ko ahubwo dusanga bwariyongereye. Ubivuze neza uti ubukene ubukungu bwakwiyongera bute
kandi nta kintu baba bejeje, nta kintu baba bakoze, nta musaruro baba bagaragaza bohereje ahandi mu mahanga. Ibyo ugasanga nyine ari ikintu kitumvikana ku muntu ukoresheje ubwenge na logique. Nibyo rero abantu bahereyeho bavuga bati iriya mibare ntabwo ariyo baba babeshya, kuko basanga nyine ubukene bwariyongereye mu giturage. Hari Professor Regency wabyerekanye, hari abandi bashakashatsi mu by'ubukungu nka David Himbara ujya akunze kubikoraho ubushakashatsi kandi akabyerekana. Ibyo ni ibintu mbese ni isura rusange. Ese koko muri cya kiganiro mwagize ndumva ari Anasom wabivuze guhera muri 2011, mbere yaho FPR igivana gufata ubutegetsi, ati haje akantu ko kubushyashya ko kwiyongera. Ati guhera muri 2011 ubukene bwariyongereye guhera mu mwaka kugeza n'ubu ngubu. Ese ikintu cyatumye guhera mu mwaka wa 2002 mu mwaka wa 2011 ubukene butangira kwiyongera, no kuvuga ko abaturage bakena kurushaho buri mwaka kugeza ubu ngubu. Hari igisobanuro kigaragara wumva watugezaho? Mbanje bwa mbere maje kubabwira ko uriya mudamu twari kumwe muri kiriya kiganiro, yigisha muri Universite ya Katolika ya Louvain, kandi akeneye gusubira mu Rwanda gukomeza ubushakashatsi bwe. Ubwo rero we yarabyivugiraga ati jewe ntabwo mvuga byinshi, kubera ko ndamutse mvuze byinshi ntabwo naba ngisubiye mu Rwanda. Ubwo rero iyo urebye mu by'ukuri nta gihe nabiri yavugaga ngo kugeza muri 2011 ntabwo ubukungu ntabwo bwigeze bwiyongera mu Rwanda, usibye ko imfashanyo zo hanze zari nyinshi. Kuva jenoside yaba, u Rwanda rwabonye amafaranga uyabaze ni za miliyari z'amadolari. Ayo mafaranga rero niyo yakoreshwaga hirya no hino mu bintu bimwe na bimwe, ariko ugasanga ntabwo igera ku baturage. Kuko ubundi ubukungu se niki? Ubukungu cy'umuntu yakwita gutera imbere, development. Gutera imbere ntabwo ari ukugira ubukungu gusa, n'ukuntu ubwo bukungu busangirwa na bose. Igihe ubukungu udasangiwe na bose nta gutera imbere kuba guhari burya, kuko kutangana biriyongera, noneho bikazatuma amaherezo bijya gutya bigaturika. Nibwo abantu batangira gutemagura, nibwo za revolution bajya bavuga ziza. Ubwo rero mu myaka myinshi mbere ya tuvuge na 2011 niho mu Rwanda batangiye gusakuza bavuga ibihugu byo hanze ko bimwe bavugaga ngo niba ari ku cya kigega bashyizeho, niba ari ngo ari cyo ngo kwihaza, niba ari kujya gutse, niba kaneze uko bakita bakabanta amafaranga ngo agaciro fund bara. Icyo gihe se ni ukubera iki? Ni ukubera ko ya mafaranga ava hanze yari menshi cyane, yaratangiye gukama. Noneho ubwo bashaka ukuntu bakomeza kwerekana ko igihugu gitera imbere, kandi mu by'ukuri kidatera imbere na busa. Ngira ngo umuntu yakwibutsa ko mbere ku bwa Habyarimana na repubulika umuntu yakwita y'abahutu bategeka, burya abaturage na leta hari ukuntu basaga n'abasinye kontra, ibyo bivuga ariko nta kontra basinye. Noneho bakabwira abaturage bati muhinge kahwa, iyo kahwa tuzayibagurira ku giciro cyiza, ku buryo muzakomeza kuyihinga. Natwe iyo kahwa tukayijyana ku isoko mpuzamahanga tukayigurisha, noneho hakavamo amafaranga
tuzakoresha mu gihugu. Kuyakoresha rero ni kuri wabonaga hari abakozi ba leta benshi, ari abarimu bahembwa bo mu giturage bigisha muri primaire cyangwa se mu mashuri yisumbuye, bahembwa kurusha abafonctionnaire abakora muri leta bafite diplome ingana. Noneho amafaranga akajya mu giturage yose amenshi, ku buryo kujya mu mujyi byabasaga naho bibujijwe. Uziko bajyaga bafata abantu bakabapakira amabisi bakabasubiza iwabo. Ubu rero iyo kontra ntayigihari, iyo kontra hagati ya leta n'abaturage, kubera ko gutera imbere bashyize imbere nuko imijyi, kuvuga ngo imijyi iba ariyo mbese tuba ariyo twitaho. Iyo mvuze imijyi kandi ntabwo ari imijyi yose. Butare ubu ngubu ngo hasigaye hameze nk'aho ari mu itongo. Umujyi ni Kigali. Amafaranga yose akozwe, urumva abantu barahinga bagira gute, bagomba kureba ukuntu bayajyana muri Kigali, kubera ko Kigali abantu benshi iyo baje niyo bareba, baraza bakareba bagasanga umujyi rwose ngo haherutse ariko njyamo n'amafoto ugasanga ni nka kera Nairobi, muri centre Nairobi ni amazu y'ibirahure bigezamuka hejuru. Ubwo ibyo bikava mu giturage nta handi, kubera ko amafaranga avaga hanze yabaye make. Ubwo rero ni ukuvuga ko bagomba kuyashaka, bazashaka bate kandi abaturage nabo ari ntayo bafite. Ni kwa kundi bashyizeho ibintu byo kujya kwiba abaturage, kwambura abaturage, nuko kwambura nta kindi, bakabatuma abaturage bari imirima. Uzi ko umurima mu Kinyarwanda ari ikintu gikomeye cyane. Bakavuga bati umurima wawe nutahinga nk'uko tubishaka, nudahinga urusenda. Ejo bundi baravuga ngo u Rwanda rugiye gutera imbere ngo kubera urusenda, kubera ko rugurisha hanze urusenda rwakije nde koko mwokabyaramo. Nuko ubwo bakavuga bati turebe ukuntu tuzakura amafaranga mu baturage noneho tuyajyane mu mujyi. Bakavuga bati uzahinga ibintu bishobora kugurwa ku masoko, ari ayo hano cyangwa se ayo mu bihugu duturanye. Nibwo bavuze bati nimuhinge ibigori, nimuhinge umuceri, nimuhinge ibirayi aho byera. Ibishyimbo byo mu bihiga ariko byo ntabwo bikenewe cyane. Ubwo abaturage bakavuga ati urutoki ni mu ruteme, kuko urutoki kurushyira ku isoko mpuzamahanga biragoye. Batangira kurutema ariko induru ziravuga, ku buryo hari aho ruri, ariko rwinshi iyo urebye urutoki rusigaye mu Rwanda ni rukeya. Ubwo iyo politiki batangira kuyishyira mu bikorwa, bakavuga bati ibishanga ni ibya leta kandi mugomba guhingamo, mwebwe abaturage mugomba guhingamo ibyo baberetse. Tuvuge umuceri rero iyo uhinze muri ibyo bishanga, leta iguha agapande k'agapariseri, nugahingamo umuceri bakaguha amafumbire n'iki, ariko ntushobora kuba wavuga uti umuceri ndawusarura nkuremo inusu, nimba abana barabusa inusu y'ikiro ngende nteke abana barye. Kada ntugomba kugira ikintu habe n'akantuze hariya bakitanga iki kagaceri kamwe kariya kituragura hariya impeke, ntushobora kuvugagura gatwara. Byose ujyana kuri koperative, noneho koperative ikaguha uko ishaka, handi yose ikatwara. Kandi koperative ni ya FPR. Niba uhinze ibirayi, uziko mu Ruhengeri ibirayi byari bifite amafaranga menshi. Hari umuntu yigishaga no muri universite kera, hanyuma ajya gukora i Kigali, hari ukuntu yafasha abaturage abashyira muri izo koperative koko nyazo, atari uwizo zo kushaka kwiba abantu, barakira pe. Uwo mugabo bahita bavuga ngo yamaze abantu, yaratsembatsembye,
nuko bamukatira nk'imyaka nk'ijana hari cyangwa 150 ubu arawunera mu buroko. Nibwo bavuze bati ibirayi nta ushobora kubikoraho niba ubisaruye, ntushobora kuvuga ngo urafata ikamyoneti ujyane mu mujyi ko hitaga baguca 500 ako kanya, kandi ibyo ujyanye bitageze ku 500. Nuko ubwo ukabijyana mu ntuze muri izo koperative za leta, noneho bakaguha icyo bashaka, igiciro bashaka. Niba ubundi ku isoko bye kigura nka 50 bakaguha 100 ukajyanayo. Ku buryo abaturage basanze mu by'ukuri ntacyo bunguka, bamwe barabireka, abandi bakavuga ati none sidabireka mbigenze. Nuko bagakomeza kubihinga, ariko babihinga kwa kundi ari kuvuga ati ni hahandi ntacyo nzakuramo, ndahinga ariko ntacyo nzakuramo, ndahiga kuko nta kindi nakora, ariko ubundi nzi neza ko ntacyo nzakuramo. Professor Uwizeyimana Lauriane, unyemerere gato ibintu by'ubuhinzi, politiki z'ubuhinzi wenda tuze kuzigarukaho mu kanya. No muri kiriya kiganiro mwagize kuri France Culture nabyo mwagihayeho umwanya ariko wihariye, ariko hano turi bukigeho politiki y'ubuhinzi turayibigeho ku buryo bwimbitse. Ahangaha tukivuga ku bintu by'ubukungu n'isura babuha, urebye n'ukuntu ngo buba bwariyongereye, ukomeje ku kintu cyitwa ugukena kw'abaturage, ubukene bw'abaturage, ariko iruhande rw'ubwo bukene hari uko busahurwa, no muri cya kiganiro mwayivuzemo, uko abaturage basahurwa n'abategetsi bariho ubu ngubu, ku buryo usanga basa naho banyunyuza abaturage muri izo politiki zose, ndetse n'ubuhinzi irimo, ndetse n'izindi politiki zitandukanye zijyanye n'ubukungu. Ariko ni ibintu biteye ubwoba iyo urebye ukuntu hano mpafite imibare yakozwe na Université ya Sherbrooke i Quebec muri Canada, yakoze inyigo kuri ku bukungu bw'isi, cyane cyane ikora ku Rwanda, ku byerekeranye n'ubukungu bw'u Rwanda, aho hano ndebye nsanga barakoze ku byerekeranye na coefficient de Gini. Coefficient de Gini ni kuba twumva ni ikimenyetso kigaragaza, mbese kiva kuri 0 kugeza ku 100, kuri 1 cyangwa se 0 kugeza kuri 1. Iyo ugize 100 wongeraho andi mazeru icyo gihe. Ariko hano igishushanyo mfite ndabona barakize ku 100. Ushaka kubishyira mu mubare muto, ubwo yagenda agabanya n'100. Hano babishyize kuva ku mwaka ku 1966 ku Rwanda, ubwo umwaka wa nyuma ni 2017. Ni ibipimo bishyashya rero rwose, ni ibipimo n'ubushakashatsi bushyashya. Aho mu 1966 byari 2.30. Ubu muri 2017 bakaba ari 146. Ugabanije, murumva ko byarenze 100. Byarenze 100 rwose. Ni ukuvuga ko ubukungu iyo biri hafi ya 0, ubukungu buba busaranganijwe rwose bwose, abantu bose banganya ubukungu. Noneho byagenda bizamuka bisanga 1 cyangwa se bisanga 100, ugasanga ubukungu busigaye bufitwe n'agatsiko gatoya, mbese umuntu umwe asa n'ufite ubukungu bwose.
rubanda rwo hasi mbese ntacyo isigaranye. Ubwo rero murumva ko guhera hano reka mfatire ku kigereranyo ko turi kuva kuri FPR, reka tufatire ku kigereranyo cy'igihumbi 1990 cyangwa se wenda mfate 90 hano 94 ngira ngo ntago babibaze kubera nyine ibibazo by'intambara, ariko hano hari kugera 1993 ikindi gipimo gikurikiyeho kikaba 1995. 1993 byari 18 n'ibice 13. Murumva ko bikiri guhera muri 1960 biri kuri 18. Noneho FPR aho yinjiriye mu gihugu guhera mu 1993 nyine kugeza 2017 ibipimo byarasaze, byarengeje niba kuko bibona byarengeje 100. Murumva ukuntu ubukungu kuva FPR yagera ku butegetsi yanyunyuje, mbivuze kubera ko wabikomojeho, yageze yanyunyuje ibintu byose byari mu baturage ibyerekeza ku gatsiko kamwe cyangwa ku gatsiko navuga ko abantu bake cyane. Ako kantu nagira ngo nkavuge kugira ngo kuko warugakomojeho kugira ngo n'abatwumva barebe ko biva mu bushakashatsi ibyo tuba tuvuga. Hari ibintu byakozwe n'imibare na za university zizewe zakoze ubushakashatsi kugira ngo FPR bumve ukuntu FPR ya politiki zayo arizo kunyunyuza mu baturage, ishyira mu mufuka w'abantu bake. Ubwo ndagira ngo mbonereho nkurikije ibyo bipimo nyine maze kwerekana yo coefficient de Gini, uvuga ko mbonereho nyine kugira ngo mvuge ko 2011 ubukene bwariyongereye kugeza ubu. Nukuvuga ko na duke duhari ubutegetsi bufite za mekanizme uburyo ubukungu buriho ubutegetsi bubwirekezaho gusa bunyunyuza abaturage. Ubukungu buriho na dukeya abaturage baba bakoze bikoreye bahingiye. Ushobora kudusobanurira reka kuko warukomeje ku by'ubuhinzi tubivireho rimwe, ushobora kutwereka ukuntu ubuhinzi nibyo yarutangiye leta ivana umuturage ho dukeya yejeje ikadushyira mu mutungo wayo. Kuvuga leta no kuvuga FPR no kuvuga Perezida Kagame. Ndabanza kuvuga bwa mbere icyerekeye icyo cya coefficient de Gini. Nari nanze kukivuga harya no muri ya emission y'abazungu kubera ko ni ibintu abantu benshi badakunda kumva kubera ko biva ku mibare myinshi. Ubwo rero coefficient de Gini mu by'ukuri ni ikimenyetso cyerekana uko abantu bangana cyangwa barutana mu byerekeye gusaranganya ibyo bafite. Ubundi uko abo bo muri Sherbrooke babibara simbizi neza, ariko kuko ndumva bidahura n'izo n'ubundi kwiyo coefficient de Gini imeze. Ubundi iri hagati ya 0. Iyo ari 0 rero ni ukuvuga ko abantu bose bangana, bafite tuvuze mu mushahara kuko aba economist babivuga mu mushahara, baravuga bati abantu bose bafite umushahara ungana. Iyo yari 0 noneho yaba 1 cyangwa se 100 kuko hari ubwo ushobora kubishyira kubijanisha. Iyo bibaye 1 ni ukuvuga ko ubukungu bwose bwo kwisi cyangwa se bw'u Rwanda rwaba ruri mu maboko y'umuntu umwe. Ubwo mu Rwanda mu bihugu by'Uburayi nk'hano mu Bufaransa coefficient de Gini ni 0.25, no mu Budaki ni birajya kumera kimwe. Muri biriya bihugu byo muri Scandinavie
niho banganya kurusha abandi, ni kabiri, 0-2. muri Etats-Unis no mu Bushinwa baranganya ni 0-4. mu Rwanda ni 0-6. ni ukuvuga ko mu by'ukuri iyo ugeze kuri 0-6, iyo ufite 0-4, ubwo abantu basubiranamo amaherezo, bazasubiranamo kuko hari abaruta abandi cyane, basubiranamo pe. abakennye bakavuga ati kuki ukira gesinkire undushiki uhagaze nturi kwisi nanjye ngabaho. 0-6 rero birakabije. niko mu Rwanda hameze ubu ngubu. abantu bamwe barakize pe, barakize. kubera iki bakize? nuko bafata iby'abandi. mbese bariya abantu bo muri FPR bakurikije wa mugani wo mu Kinyarwanda bavuga ngo umugabo n'urya ibye akarya n'iby'abandi. bo babikoze ku buryo rwose iby'abandi by'abanyarwanda byose babishyira mu mufuka wabo. nakubwiye uko babigenza. kubyerekeye tuvuge nka amafaranga avuye muri za mabuye y'agaciro bakura muri Kongo, ayo nta numenya nuko bigenda, bahita bashyira mu mifuka yabo. kubyerekeye ubukerarugendo, bumvise ko ejo bundi batanze miliyoni 35 z'amadolari cyangwa 40, ntawe ubizi neza dore ko bibera mu bwiru, babiha Arsenal ngo Arsenal izakina, noneho ngo babe bambaye za mayo ziriho made in Rwanda, noneho ngo abantu bahurure baze biruka baza kureba u Rwanda, ngo visit Rwanda. nuko ubwo baratekereza ko ngo buri mwaka iyo tourisme hazaza nk'abantu 100, ariko ni ya tourisme y'abantu bakize, ntabwo bashaka ibyantuza bya rubanda ruseseka. n'abafite amafaranga menshi. nyandeba si nkunda umupira cyane, ariko nyandeba Arsenal ntabwo ndabona bambaye umupira wanditseho visit Rwanda. ese bazawambara ryari kugira ngo iyo publicité ibe koko? ubwo amafaranga ava muri tourisme nayo mu bukerarugendo ntawuza hajya, ahita agenda ajya mu mifuka ya FPR. ubundi hari ibyo navugaga by'amabuye y'agaciro sinabigarukaho. hari tuvuge nka Piretre mu Rwanda, uzi ko yazanaga amafaranga atari make. n'ubu kandi ubu ngubu Piretre bakoze ikintu cya societe cya FPR, ni rwose icunga Piretre. ndetse numvise ejo bundi ngomba ko nabyumvise muri radio Urumuri cyangwa se muri ya makuru mujya mwohereza, bavuga ko ngo bashatse guhingisha Piretre hariya muri Gikongoro, hariya habaye intuze hariya barwaniye kera muri Nyabimata, ngo barashaka kuhahingisha Piretre. abaturage bahingaga ibirayi kugira ngo babireke, none bahinge Piretre. iyo Piretre izaba ya FPR kuko nibo bayigurisha, umuturage bakamuha ubusa, ubundi agahinga ikiboko kiri hariya, uzi ko gihari, nuko utayihinga bakaguhondagura ukayihinga kugira ngo uramuke. none wundi wavugaga ngo niyo hari umutetsi yari mubi, ngo ukora ibyo ushaka kwemera ukaba wanamukomba mu kabuno, ariko kuko navaho uzaba ukiriho, azavaho haza undi noneho asanga ukiriho. nuko ubwo ni ibyo byo kuvuga bati ikora hanyuma uduhe, nta kindi. izo za koperative nicyo zishaka. urahinga ibigori wumvise ikibazo cy'ibigori ho rwose ho byabaye n'intuza, kubera ko izo koperative zananiwe kubigura. umuturage agazana ibigori, noneho koperative ikananirwa kubigura kuko iby'Ubugande birahendutse, ariko ubu ngubu bafunze imipaka, bazabigurisha nawe bamenye. ibyo ari byo byose ni ukumenya ko amafaranga bayashaka ku buryo bushotse bwose, byanze bikunze uyatange. reba biriya by'ubuzima bya sante, ni ukuvuga ngo ujya muri mituweli, niba ufite abana 10 ugomba gukuba inshuro 10. niba habuze umwe nta mituweli ubona kandi warayatanze,
donc nugusha reba iriya misoro yose nyine bavuga ngo na irondo ngo ni imisoro yo ku isuku ngo ni imisoro yo yose nta kundi gushaka amafaranga yo kugira ngo bagende bakore ibintu muri Kigali umuntu uvuye hanze aze areba ati yo abantu nibitangaza koko kandi ubwo naho muri Kigali gusa none se Kigali ni rwo Rwanda abanyarwanda 90% bari mu giturage nibo bagombye kureba nka buriya twavugaga ibyerekeye guterambere ibyerekeye ukuntu abaturage bashobora kuba babona aho bakura amafaranga none se buriya bazakurahe abarimu uzi ko ari bo bantu bahembwa nabi mu Rwanda no kwisi ho siravuga no kwisi kubera ko byo mu Rwanda ari agahoma mu kwigi abarimu muzi ko bahembwa amadolari 40 cyangwa €40 ku kwezi ubwo se urumva ubwo burezi buzashoboka gute ubwo kandi amafaranga ajya muri abo barimu uzi ko bari hirya no hino ayo ngayo aragenda akazereraho hose mu giturage bakagenda bagira amafaranga ayo bishoboka nkuko ubwo ugasanga ni ibintu mbese politiki ni ukugira ngo umuturage niba atariye yaramutse ashonje ntabwo azavuga ngo wese wajya ku ekada icyazirukira ni ukureba ukuntu yabona icyarya noneho ibindi byose byerekeye politiki byerekeye ibyo guterambere byerekeye kuba yavuga ati ese kuki mu nyiba byabusute kandi utariye nuko niko bimeze niko mbibona rwose ni intuze muri Evode ne wavugaga ngo akiriho ntuze igihugu gitekwa n'ibisambo nibyo abindi by'ingufu ibyo bisambo by'ingufu kuko kuvuga ngo umuturage azatera imbere nta kintu kibarebaho na busa nta kintu bibarebaho na busa rwose ni ibintu birakabije mbese iyo urebye umva ushobora kuvuga uti nuko nta bakunda cyangwa none se haba hari ahantu hateye imbere mbibona imibare mbona nkabona ni imibare nyayo nkabihakana ntise ngaho nihagira umbwira ati iki kintu kirahari avuga ngo imihanda se Habyarimana ntiyarera yisize sibye noneho ngo bagiye kubaka ikibuga cy'indege ngo baragitanye ngo kigiye kuzura siramenya nimba ari byo mu Bugesera ikindi se cyakozwe ni igiki gububatse n'umuhanda ngo uva hariya ku Gisenyi ngo kagera hari iwanyu Cyangugu ugenda unyuze hejuru y'ikivu naho ngo urahari none se ikindi bakoze kindi ni igiki mumbwire namwe ni igiki mukimbira ndacyemera mwebwira ndacyemera baravuga ngo hari izine zubatswe hari izine z'amata hari izine zimwe baranazifunze za Rwigara n'izina wa undi ntuze numvise bavuga ko ngo naho tamerewe neza uri wakoraga urwagwa bariya Nyirangarama harya wakoraga urwagwa nawe ngo yabatamerewe neza none si izindi zihari ni izihe mbwire namwe ni izihe bakora amata hari abakora ibyawe n'iby'ibyayi ariko bya kera ntabwo ari bishya byari bihozeho byariho na kera by'ibyayi none si izindi zihari ni izihe ubwo bukungu bwubakiye kuki kuko ngo hari za serivisi ngo tuzakora igihugu ngo kigira serivisi nka kuriya bavuga ngo Abu Dhabi ngo abantu bahanyuze ibintu byinshi na Abu Dhabi nanuze na Dubai ngo abantu bahanyuze ibintu byinshi bakajya kugurayo ibintu noneho bivuye muri Japan bikajyayo bakajya kubigurirayo ngo n'u Rwanda bazarugira gutyo nase bazagira gutyo gute igihe batumvikana nabo baturanye kubona nta Professor Uwizeyimana Liliane mukomeje ku bya service kuko
nyine u Rwanda rukunze gushyira imbere ngo rwateje imbere ICT, ngo ibintu bya informatique, ngo ruri imbere y'abantu bose, ngo ibindi bihugu byose, ngo ubukungu bwarwo ngo buzashingira kuri ibyo bintu, kuri za serivisi mu bindi bihugu bituranye. Ese u Rwanda ubu ngubu rusanga rurusha tekinoloji ikihe gihugu duturanye ugereranije, ku buryo u Rwanda rwagicuruzaho tekinoloji? Icyo ni kimwe. Ikindi, mu gihugu kugira ngo tekinoloji izamuke igire itange umusaruro, nuko ngira ngo biba biturutse ku bintu byinshi. Muri byo icy'ingenzi kikaba ari ireme ry'uburezi, nk'uko wari ukomeje ku kibazo cya Singapore, nako si ikibazo ku rugero rwa Singapore. Ese u Rwanda ni urugero mu byerekeranye n'igihugu cyatanga serivisi ukurikije ubwo bukene mu biranga mbese ubukungahare mu gutanga za serivisi nyine. Aho naho ngira ngo harimo ikinyoma, Professeur Uwizeyimana Lauriane. Erega ibyo u Rwanda byose menya ko ari baringa, byose iyo urebye ni baringa. Cyakora Kigali koko iyo urebye amafoto usanga irabagirana, kandi ngo baranakubura rwose ku buryo, ariko numvise abagore bavuza induru ngo ntibahembwa. Naho ubundi byose rwose ni ibintu babeshya. Ibyo bya tekinoloji ntabwo mu Rwanda ariho hari tekinoloji iteye imbere. Nshobora no kuvuga niba n'aba bandi bo mu ntuze muri Nigeria na Cote d'Ivoire na Cameroon, uzi ko ari ibisambo bikaze ku isi yose byo kwiba amafaranga, ahubwo ngo akiyita undi akakwandikira ati banyibye ntabara, undi akeka kuzi nuko ibyo barabishoboye ko muri za Nigeria. Mu Rwanda ntabwo nta n'ibihari, nubwo ari ukwiba bwose, ariko no mu Rwanda bikorwa nande. Ejo bundi numvise ngo bagiye kuzajya bapima ADN. Byabuzwa n'iki? Niba byari ibyo ngo bapima ADN ngo y'abantu, sinzi ngo ari abazaba bavuye hanze cyangwa bashaka gutera u Rwanda kugira ngo bazajye babamenya, bavuge bati wowe umwanzi. Timbizi sinzi ukuntu nabyumvise. None se ngo hari amashuri ngo yigamo yareba amashuri amwe ngo afite za ordinateurs za wifi akorera ku ntuze kuri internet, yiga ibintu byerekeye smart school. Niba ari hari rimwe ry'abantu hamwe gusa ntuze babugaho twavugaga nyine kagatsiko kikubira ubukungu bw'u Rwanda. None se ibi ni ibi no reba mu buganga, tuvuge mu buganga, kuko nabwo burya hashobora kuva iterambere. U Rwanda ruvuga ko ngo rufite mbese gahunda ngo ruheraho ruvuga yuko ngo rwateye imbere muri tekinoloji. Ni gahunda y'amashuri ngo rwashyizemo ya porogaramu ya one laptop per child. Ariko iyo urebye abana ku bana 100 abakoresha ordinateur, sinzi niba na 2 ku 100 bageraho. Zeri bangahe se bayikura hese? Bayikura abashobora kuyigura, bashobora kuyigurira. Ariko kuvuga ngo leta yatanze za ordinateur, yabishobora kuzitanga nyine yazanye abanyamakuru bo kwisi yose kugira ngo bereka ati turatanga, bakaziha abana nk'ijana hariya. Nuko akavuga ati hose mu Rwanda niko bimeze. Ariko mu by'ukuri ntabwo ari byo. Reba mu ibi by'ubuganga nabyo burya Cuba ntuzi ko abaganga bava muri Cuba bakajya muri Venezuela, bakajya muri Brazil, bakajya hose. Kubera iki? Kubera ko ako kantu Cuba yagateyemo imbere rwose pe, kandi bizana amafaranga menshi. Nose mu Rwanda igihe batazi umugore ajya kubyara mu bitaro, hari nzi wari inshuti ya famiye agiye kubyara mu bitaro, uzi ko ari ubwa mbere hari ukuntu bakora ibintu bya episiotomy, bakamubaga bagasatura gutya kugira ngo none umugore agenda arashwanyuka pe, kandi ari mu bitaro ashwanyuka byara. Ibyo bintu wigeze ubyumva kera mu Rwanda? Kuki ubu bibaho se?
kandi ntibigire uwo bitangaza. Wumva Professor Bizeyimana Lauriyane tukiri kuri icyo kintu cy'ubusumbane kuko nicyo kinababaje cyane niyo ubukungu bwaba buke burya ariko nibura bugasaranganywa icyo gihe nyine abantu bapfa rumwe noneho ni naho bibuka gukoresha imbaraga nyinshi kugira ngo bazamura igihugu cyabo kuko baba basangiye ubukene basangiye byose ariko iyo basumbanye babandi bakuze bakubita ikiboko abo hasi ngo bakore cyane kuko aribo babagaburira abo hasi nabo nta mbaraga nta n'ubushake bavuga bwo gukora mu gihe ubona ukorera abandi ngira ngo nawe ucika amaboko ni ukuvuga ko utagira imbaraga zo gukora icyo ni ikintu gikomeye cyane leta y'u Rwanda itakibeshya ngo gitambukiye kuko hano bafite inyandiko igaragaza n'ubundi iri mu gifaransa igaragaza n'ubundi ubwo busumbane mu Rwanda baravuga ngo pauvreté et prospérité partagée. Le premier rapport sur le thème de la répartition des revenus dans le monde, rendu public par la Banque mondiale au tout début du mois d'octobre, révèle bien des secrets. Qui pensait que le Rwanda, le pays africain que tout le monde encense, aurait pu faire partie des nations les plus inégalitaires dans le monde? Qui aurait pu soupçonner qu'en matière d'inégalité des revenus, le Sénégal est beaucoup moins bien classé que la Mauritanie, laquelle obtient la meilleure note de l'ensemble des pays africains classés par le rapport. Ubwo nyine bakavuga no ku bindi bihugu noneho bagaklasa les 5 pays africains les plus inégalitaires, donc le top 5 des pays les plus inégalitaires en Afrique. Ibihugu bitanu birimo ubusumbane hagati y'abaturage muri Afrika. Icya mbere ni Afrika y'Epfo. Rwose bavuga ati apartheid yararangiye ariko n'ubundi abazungu baracyafite niveau yo hejuru cyane abirabura baracyafite niveau yo hasi. Icyo cyuho kuzagisiba ngira ngo bizafata imyaka myinshi. Igihugu cya kabiri ndagira ngo umufora ari ikihe? Igihugu cya kabiri mu Rwanda kirimo ubusumbane bukabije n'u Rwanda. Aho bavuze ngo ngiye kubibaha hariho n'imibare rwose donc bashyiraho umubare w'u Rwanda kabiri nyine Rwanda. Le paradoxe d'un pays cité un exemple. C'est une véritable anomalie qu'il est difficile d'expliquer. Le Rwanda est un exemple dans beaucoup de domaines. La croissance y est très forte. Le pays dispose d'un système de santé modernisé, notamment par l'assurance maladie universelle, qu'il est le premier à adopter en Afrique. Son système éducatif est très performant. Ibyo nibyo bavuga ko u Rwanda ruvuga. Bagakomeza ngo et pourtant nyamara son indice de Gini dépasse les 50, ce qui est une aberration socio-économique. C'est parce que 60% de la population rwandaise vivent encore en deçà du seuil de pauvreté, malgré un faible taux de chômage. Taux de chômage nayo car officiellement le taux de chômage n'est que de 13,2% en 2016 et il était même de 3,2% en 2013, année servant de base pour le rapport de la Banque mondiale. Le Rwanda a donc de sérieux efforts à faire, aussi bien dans l'amélioration des bas revenus que dans l'élargissement de sa population active. Ubwo nagira ngo nkunganire kandi ntanga n'urugero yuko ibingibi ni imibare yatanzwe na Banque mondiale bihereyeho. Bavuga yuko u Rwanda ari urwa kabiri muri Afrika mu bihugu by'ubusumbane rwose abaturage mbese hari abantu biba abaturage bagakenesha abaturage. Nagira ngo nkunganire kugira ngo rwose ngo dushimangire icyo kintu.
ariko se reka tujye kuri ibyo binyoma nyine, kuri icyo kinyoma cy'u Rwanda. Professor Uwizeyimana Lauriyani, nkubaze, wigeze kumva bavuga ngo u Rwanda ngo rugiye kuko twavugaga, nari guciye mu ijambo uvuga ibyerekeranye no iby'u Rwanda rwakora kugira ngo rube rwakweexporta, noneho bishobora kugusobanura ubukungu n'imibare ipfuye rutanga, ngo ubu ngubu mu rwego rwa za serivisi, gutanga za serivisi byo u Rwanda urwabyo rwivugira yuko ireme ry'uburezi riri ku buce, riri hasi rwose, kandi uburezi tukaba tuzi ko ariyo soko, ko arirwo ruganda rubyara ubushobozi bwo gutanga za serivisi. Icyo rero ni ikinyuranyo, ni ikinyoma kitari kigaragara, kibonekera amaso buri wese. U Rwanda rubeshya kandi runivuguruza ruvuga yuko uburezi bwarwo rwaguye hasi. Ikindi ngira ngo niba hari amakuru gifiteho ni kiriya cyerekeranye na Made in Rwanda. Made in Rwanda bavuga ko ngo u Rwanda ruri guteza inganda nyarwanda imbere kugira ngo ibintu byose u Rwanda rwavanaga hanze biye bikorerwa mu Rwanda, ngo noneho mu Rwanda rwihaze ndetse rusagurire n'amahanga. Ese hari amakuru waba bifiteho? Ese ibyo bintu koko birashoboka? Made in Rwanda iriho irakora? Wigeze gukomoza ku ruganda rwa Volkswagen? Ese rurakora? Ese inganda zikora zo mu Rwanda ni zihe? Ubwo banza kuvuga biriya bya indice de Gini twavugaga, bavuze ko ari 50%, ubwo ni kwa kundi kujanisha, ni ukuvuga mu by'ukuri 0.5, ko bavuze ko birenga 50%, ni ukuvuga 0.5 ari muri 2016. Ubwo nyine je navuze 0.6 niyo iyo 0.6 niyo yerekana nyine ko abantu ubusumbane bukabije mu Rwanda. Ikindi nshaka kuvuga nuko biriya bintu bya genocide byabaye ikintu isi yose yarebaga, babona bose kuri za televiziyo zose zarabivugaga, berekana ukuntu abantu batemagura abandi ku buryo kandi Kagame aza bavuga bati niwe muntu uhagaritse genocide. Ibyo bintu bigatuma buriya butegetsi buriho barabuhaye ikintu, ni nkaho bavuze bati ni mbese mukuri icyo mushaka, hanyuma ubundi mugarura amahoro. Ubwo nibwo bariya ba Banki Mondiale na bariya ba FMI, Fonds Monétaire International, n'abantu batajya bagira, batajya batirisha, babeshya, bazaniye ibintu bitari byo, ariko ibyo mu Rwanda barabyemeye. None se urabona ko bariya abantu bahagarariye Banki Mondiale, bahagarariye Fonds Monétaire International mu Rwanda ari abaswa, barazi neza ko iriya mibare atariyo. Ubwo wakwibaza impamvu bareka u Rwanda rukomeza kuvuga ibintu bitari byo, usibye ko urabona nawe ko batangiye kugera bavuga ese uriya koko biriya bintu nibyo. Kubera iki? Kubera kugeza ubu bakoraga ziriya za statistique zo mu Rwanda, serivisi ya leta, imibare yerekanaga kandi ari yindi nkuko babivuga ngo gutekinika, bayitekinise, nuko Banki Mondiale ikabyemera. Nukareba ese hari abantu tuzi ko ari abantu kubwa Habyarimana, kandi Habyarimana yabaga akoze uko ashoboye kose kugira ngo ibintu bikorwe neza mu gihugu, ariko bamuteraga hejuru bakabura aho bamuhera kuko byakorwaga neza kuko burya mu Rwanda nicyo gihugu twagiye mu mahanga, twagiye muri Afrika, twagiye hehe, iyo urebye u Rwanda ukuntu rwari rumeze, simvuga ko nari umuntu ushyigikiye Habyarimana, ariko u Rwanda rwari rufite ukuntu rumeze n'ubukene rwarwo, ariko nibura rwiyerekanaga uko rumeze, isura yarwo ya nyayo. Bakiyerekana rwose
uko bari. Nk'ubu uravuga muri biriya bintu byo kwigisha bya education twavugaga, ibyo bintu bya education nibyo bintu, ariko nanone ntabwo byose ugomba kubijugunya. Nka biriya bya nayini bazanye ntabwo ari bibi babishyizemo ibikoresho bihagije. Kuko baravuga bati abana kera mu Rwanda barangizaga mu gare mfite ya kera yo mbere ya babaga ari 100,000 barangije 6e primaire cyangwa se nantuze muri forume bagakuramo 10,000 bijya mu mashuri yisumbuye. Ni ukuvuga umwana ku 10 wimuka akajya mu mashuri yisimbuye. Noneho bandi bakajya mu myuga, ariko imyuga nayo gasanga batayikurikira ku buryo iyo myuga igira ikimara koko. Biriya bya seragi bari bavuga bati reka dukore nayini imere nka sogonderi, hanyuma nibarangiza iyo myaka 3 bakurikiza me hamwe n'abandi bagiye muri sogonderi cyangwa icyo gitekerezo rero numva atari kibi, yena rwose nagishyigikira. Ariko nanone birashaka ko babona abarimu bigisha abo barimu, kandi niyo banababona uziko hari za university go zigize bikabakabijana mu Rwanda, ntacyo bakabajyamo niyo uko bimeze kose. Ariko icyangombwa buke nuko bakazi bakora kabona umushahara uhwanye n'ukuntu bagakora. Nibyo twavugaga ko mu kwigisha ari amadolari 40 muri primaire, 50 mu yisumbuye 80, ugasanga ayo mafaranga mu by'ukuri yeko mitekereza. Niko twavuga ko muri cya kiganiro twavuze bavuga bati ese leta yabishaka gukenesha abaturage. Iyo urebye nyine ukuntu bagenze usanga ari nko kuvuga ngo mu giturage hahore hakennye, kubera ko mwarimu nitumuha umushahara uri hejuru uzagenda ugere no ku bandi. Kuko iyo uyobonye umushahara wawe n'ubu ubonye 100,000 ntubirya wenyine burya, habura abandi bari aho ngaho hirya aho ngaho baza bakatuzamukiraho. Ariko bahembye abantu uko bikwiye, wasanga bitumye ejo bazivumbagatanya bavuga ngo nanjye cyangwa se ibindi, bagatinya ko gushyira amafaranga mu giturage ari bibi. Niko bitekereza jewe, kandi yanyumuza nkabyumva nkabyemera pe. Nimba abwiye ati dore bimeze gutya ntabyemera. Hari ikindi rero cyo kwirata cyitwa ngo made in Rwanda. Made in Rwanda, kushaka guteza imbere made in Rwanda mu bintu abazi ibintu by'ubukire by'ubukungu ni ifuti rikomeye. Ni ifuti kuko ikibazo si ukuvuga ngo byakorewe hano. Ikibazo nuko n'ubuhinzi ni kimwe, nta kuvuga ngo tuzihaza. Kwihaza se bivuze iki? Kwihaza ntacyo bivuze, kuko ushobora hano ukabuda uteza iki ukakigura ahandi. Kwihaza ntabwo kuvuga ngo urifungirana ukora uko ushoboye iwawe. Icyo gihe n'ubu uzakena pe. Mbese no kwiyemera bishingiye ku busa? N'ukwiyemera bushingiye ku busa, kuko urabona biriya made in Rwanda. Twatanga urugero rw'ibyerekeye imyenda. Ngo mu Rwanda hari imyenda, hari izine zikora imyenda. Zihari koko ziranahari ubu, ariko ngira ngo ntabwo zikora ku buryo kubera iki? Kubera ko zirahenda, imyenda ivuye irahenda cyane, kandi ibihugu biri hafi biyikora ku giciro kiri hasi. Nuko avuga ngo muzambare made in Rwanda. Ariko wareba bariya bakabarebe, hari abandi ntawambara muri bo bose, ntawambara made in Rwanda. Donc nukuvuga ngo mwibo baturage ni mugure, utagura kandi turakumvisha ugure made in Rwanda. Iriya sekeni yambikaga rubanda, iyo sekeni turayiciye. Uziko barize kugira ibibazo na Etats-Unis za Amerika, ngo turayiciye. Nuko abantu aho icyo bambara, bumvise ko ejo bundi hari abantu 3 barashe hari igoma ku Gisenyi, ngo barimo binjiza, nimba ari byo ntawamenya kuko nibyo bavuze, ngo binjija sekeni muri ntuze muri fraud.
nibyo byabayeho. Urumva ko barabuza abantu kwidagadura kugira mbese ntabashobora kwinyegambura bameze nk'ababoshyi. Made in Rwanda se, Made in Rwanda, iyo Made in Rwanda ariyo koko ntabwo uvuga ngo yigure ku ngufu, ahubwo ukora ku buryo igura igira igiciro kiri munsi y'ibyo bibutuka handi, hanyuma abantu bakabigura. Nubwo niba bigura make bazabigura utarinze gukoresha ingufu. Iyo utangiye gukoresha ingufu rero burya byose biba byapfuye. Ni ukuvuga ko ingaruka z'izo politiki zigera kuri rubanda rwo hasi kurusha uko zigera izo ngaruka ziba kuri Kagame n'abamuri iruhande. Nose urumva se birirwa bicaye hari usibye umwe ntuze rero nawe baramufunze uyu Karake Karenzi uriya waba utari ugishobora kujya hanze, ariko nabandi menya noneho batajya kwivovota hanze, niwe bamufatira mu Bwongereza noneho bagatinya kujya atarabuka. Nta bandi bari hanze buri gihe, bana babo ntibari hanze. Ufite umuryango we mu Rwanda se ni uwuki, bari muri bari abakomeye bose bafite imiryango yabo hanze, ku buryo ibyo bambara biba bivuye aho hanze. Nta kibazo bafite rwose ku byerekeye kwambara. Abo bahatira kwambara Made in Rwanda nabo ngabo bakene, nuko nabo bikabananira kubera ko nta kuntu babigenza. Wese wagura umwenda kurya ni ikibazo. Mbere yo kwambara neza uzabanza urye, uzabanza ukuntu warya, uzabanza ukuntu abana barya, kuko nicyo cyambere. Wumvise wa mugore bavuze cyangwa se ingero nyinshi ga uriya Josiane bari Josiane wa mukobwa ejo bundi wari ugiye gukoresha hari abantu barwana, akavuga ati ngiye kurwanya kugwingira. Nuko mu meya niba ari umumeya niba ari umukurikiye bari arabyemera. Undi ati hano iwacu Rwamagana hari n'umwe ugeze ubona n'umwe ugwingiye. Wamubonye bwana ugwingiye genda subira iwanyu ku Kibuye. Wumva arabyanga kubera iki? Kubera ko byari kumukoraho. Uzareba ingero nyinshi cyane ubona badashaka ko hagira umenya ko mu Rwanda hashobora kuba hari ikibazo, kandi ubwo Made in Rwanda ibyo ngibyo kubishyira imbere n'ubwenge buke kuko siko bigenda mu by'ubukungu. Mu by'ubukungu ukora ikintu ukakihundi nawe ugafata ibye afite. Niba ibyo ari byo bigura make, icyo gihe nibyo bizagurwa hose. Hari ikindi cyantangaje Professor Uwizeyimana Lauriane, nuko muri iyo Made in Rwanda usanga abanyarwanda bafitemo uruhari ari bake. Iyo Made in Rwanda iyo uyirebye nk'izo za Volkswagen zijya gukorerayo ni iby'Abadage. Ugasanga bahamagaye Abapakistani, ugasanga bahamagaye abanaba. None wajya kureba ugasanga abo bandi bavuga ngo baje gushora amafaranga mu Rwanda, ahubwo baje kwiba no kunyunyuza, baje gufasha leta kunyunyuza amafaranga ari mu baturage. Nk'uko babivugaga, gewe nkabona ahubwo ari ikintu kiza gukenesha abanyarwanda, ndetse n'iryo shoramari ryo hanze nk'uko mwigeze kurivugaho muri cya kiganiro. Ugasanga ritagamije gukura abanyarwanda n'u Rwanda mu bibazo rurimo, ahubwo iryo shoramari rije kwibira. Ntibyabaye kenshi ntumvise ya mabanki bigeze gukora Abanigeria niba ari abahehe bakayora bakigendera. Wumvise n'Abahindi bigeze kubaka ntuze za centrale hariya kuri Nyabarongo, nuko bakabikora nabi ubundi bakigendera. Wumvise ngo bigeze kuvuga mu Rwanda ngo bagiye gukora ntuze centrale ya electricité ikoresha gaz metane hariya ku Gisenyi, ngo izagira ingufu za megawati 350. Ibyo bintu kera narabikozeho
kuri iyo gaz metane nabyanditseho rwose kera n'ibintu barajya banabivuga. Nuko iyo gaz metane yo mu Kivu ntishira kubera ko buri mwaka yongeraho 7%. Icyo gihe narabaze ibyo 7% byanganaga n'ibihumbi 700 bya petrol, bya toni za petroli mu Rwanda imbere y'intambara, kuko niho nabikozeho urumva nibyo hambere urabyumva. Mu Rwanda icyo gihe bazanaga mu Rwanda toni 60,000. Niba uzanye izo 700,000 ntabwo yazashira, yazapishize kuko ibyo 700,000 nibyo biza bashobora no gusagurira ku bindi bihugu by'amahanga. None se nuko baraza barya amafaranga ubundi barigenda, cyangwa ngo bakoze niba ari ntuze ya 20 ya megawati 20 megawati 20 zamara iki? Megawati 20 Habyarimana yari yakoze, urabona Rusizi zombi imwe ni 40 Ntaruka yari 20, ntuze Mukungwa ari 15, n'ubu arizo za ntuze zari zikomeye cyane za barage zitanga umuriro. None sizindi bubatse iyo 20 ku Nyabarongo nta kindi nozo umuriro uzava hese industry se ntuzi yo twavuga nyine by'intuze bya industry. Ntabuciye mu ijambo rero nigeze gukoraho ikiganiro kirekire hano, ndetse ntumira n'umudepite wo mu Rwanda tubiganiraho kumva hari ubwo bushobozi buri mu Kivu nkuko wabwize wabukoreho ubushakashatsi bwagaburira u Rwanda ndetse bikarenga bikagera no mu bihugu by'amahanga. Ariko ejo bundi Perezida Kagame yagiye mu Burusiya asinya amasezerano n'Uburusiya yo kuza kubaka centrale nucléaire mu Rwanda. Uzi risque ziriho centrale nucléaire, uzi danger yazo, abandi bose bavuga yuko zitunguka. Ibihugu byose kubera kubahiriza ibidukikije bari kuzisenya. Ukibaza uti ese ubu mu Perezida aziyajya byose sibyo mu bwase mu Rwanda niba ari bo basaze, niba ari twese twasaze Abanyarwanda sinamenye, kubera ko urareba ukasanga ibintu bakora n'iby'abasazi. None se iyo gaz metane ndakubwira ko idashobora gushira keretse barengeje ibimeze nka petroli toni 700,000 mu mwaka. Niyo imanuka harya mu birunga amazi agenda ajya mu Kivu n'ibyatsi n'ibiki, ibyo nibyo bikora gaz metane. Buri mwaka rero hari toni 700,000 bingana na petroli biba mu Kivu buri mwaka. Utarengeje ibyo 700,000 ntiyazapishize, ntabwo yazapishize. Ubundi kandi urabona ko sinzi niba uzi Cameroon mu miji bacanisha gazi, bajya kugura ibintu bya bomboni bya gazi bakaza bakaba ariyo batekesha, bariyo bakoresha. Kuki batabikora mu Rwanda ko wumva hari gazi idashobora gushira? Ubundi kandi hari ntuze hari numvise urumva na bya bindi bikora sima barimo baravuza induru ngo byunguka n'ibigira gute, kuko kubera ko bakoresheje icyo gihe ibyo bitabyo twitaga tekinoloji y'Abashinwa. U Rwanda kubwa Habyarimana Abashinwa rero tekinoloji ya gazi ntabwo bari bayizi, ntabwo bari bayishoboye. Noneho Habyarimana aravuga ati nimba ari ibyo bazi nibabidukorera, bagakoresha mazutu n'amashyuza hariya yiwanyu nyine. Ubwo iyo gazi bayijyanye gucana i Kigali. Icyo gihe ni amakara yabaga ishyamba ntibatemagure ngo barimare. Ubundi kandi hariya Rusizi, urabona Rusizi yimanuka ijya muri Tanganyika, ifite ahantu henshi ari insumo ku buryo bahakoze havamo megawati 600. Ziriya baraje urabona Rusizi ya mbere, Rusizi ya kabiri, ukomeza umanuka hepfo harimo megawati 600. Kuki urumva megawati 600 ishobora gutunga Uburundi, u Rwanda na Kivu y'Uburasirazuba.
kuki ibyo batashaka kubikora? Ntaruka iragoye kuyikora. Kera bari barabyize nabyo biranga, kubera ko uzamutse ukagera kuri burya intaruka Rusumo iri kuri ugana hepfo, sinzi ukuntu babyita, altitude ya 1350 ngira ngo gutyo muri ibyo. Ubwo rero wigije hejuru nka metero nk'ijana byakuzura bikagera kuri Cyohoha yo haruguru, Cyohoha ya ruguru, ari amazi, ari ikiyaga kinini cyane. Nukuvuga ko aho hose abahahinga bajya gute ntibyakunda. Ntaruka iragoye, ariko Rusizi nta kibazo rwose. Rusizi bashobora gukora izo baraje zizana megawati 600. Tekeza megawati 600 mu Rwanda. Naho je mbona bagombye gushakira aho kujya kuzana ibintu by'ibisazi ngo nuclear. Ariko nuclear uzi cyari cyo n'uburozi, no gukoresha uburozi kugira ngo ahubwo ikintangaza nuko biriya bihugu duturanye ntacyo bivuga. Ariko je naravuze ntibura nuko bazi ko bitazakorwa, ntabundi baba barahagurutse bagasatuza. Bashobora kuba bataranabimenye. Nicyo cyatumye amaradiyo yacu societe civile ndetse n'ibikoresho dufite dushaka kugira ngo tujye tugera ku bihugu duturanye, duhana imbibi, ndetse tuvuge no mu ndimi bumva, kugira ngo tubagezeho uburyo u Rwanda rubayeho, uburyo abanyarwanda babayeho n'ibera mu Rwanda, bityo nabo babigireho uruhari, kuko ibibera mu Rwanda nabo biba bibareba. Waruvuze neza kuri icyo cya centrale nucléaire. Hagize impanuka iba kuri centrale nucléaire, ntabwo muzi ibyabereye Chernobyl yuko byageze no mu Bwongereza no muri Scandinavie, no imyuka yose yageze na hano mu Burayi, ku buryo imyingo za kanseri ziyongereye bikabije guhera icyo gihe. Ibyo usanga ari byo bihimba ni by'ubushakashatsi bw'inaha bukora. Ubwo rero niyo mpamvu nk'ubu dusigaye dutanga mu ndimi, ibiganiro mu ndimi ayo mahanga akikije u Rwanda yumva, kugira ngo nabo bajye bagira uruhari muri ibyo za politiki z'ubusazi nk'uko bivuga. Izo politiki zishobora kubagiraho ingaruka. Professor Uwizeyimana Lauriane, ntabwo ndi buguherane uyu munsi igihe kirekire, ariko nagira ngo tugende tugana ku musozo. Ndagira ngo tuvuge kuri biriya bintu by'imishinga, nibyo nk'ibyo twavugaga, imishinga idahuje n'inyungu z'abanyarwanda, imishinga y'inzovu za Nyamweru inyunyuje ubukungu bw'abaturage, ariko ntigire ikibamarira. Ibyo ni ibintu iriya leta nayo yabayemo indashyikirwa. Hari mperutse kumva ko ayo mazu hoteli yo mu Rwanda yose nta nimwe ibyazwa umutungo mu kigero nibura cya 60%. Mperutse abari mu Rwanda batubwira yuko ziriya nyubako zose baratira amahanga, bavuga ngo barubatse ngo imiturirwa, bavuga ko nta numwe urimo abantu nibura no muri 40%. Umuntu akibaza ati ese ibyo bintu babyubakiye iki? Ndagira ngo ugire icyo tubwira nyine ku byerekeranye bijyanye n'ubukungu bw'igihugu, kubaka imishinga nk'iriya itagize icyo amarira abanyarwanda, kandi yabanyunyujemo utwabo twose bari bafite banyagupfa bakatubambura, kugira ngo bubake ibyo bintu bidakwiye. Bigeze gukoresha ijambo mu Kinyarwanda rikoreshwa rwose, ntabwo ari gutukana, kuko iyo umuntu akoze ibintu aravuga ati urakora ibyo bintu by'abasazi, ntabwo ari ugutukana, ni mu Kinyarwanda birakoreshwa. Ariko se yizireka nkubaze, buriya kuvuga ngo u Rwanda rugiye gukoresha rwohereje satellite mu kirere yarwo, ubwo koko wumva ubushaka iki? Uzi kugira ngo uzakoreshe satellite, uzi abantu
bagomba kwikurikirana kugira ngo bareba hiri kugira gutya ikarenga bayihantuze ziriya zo bohereza ni kuri kilometero 1200 cyangwa 300 zira za kira gisosiyete hejuru y'isi hakugira gutya rero ikazamuka gatoya ikajya kuri kilometero 1330 icyo gihe bayagiye bayagucitse ugomba gukora ku buryo uyigarura ikaguma hahandi abo bantu bagomba kuba bari aho ngaho bayireba uzi ukuntu bangana uzi ukuntu bahembwa ese ubundi bya satellite niba ari ya communication yonyine wakodesheje izihari ko zihari nyinshi uko abandi babigenza ugakodesha none bakaguha igihe nyine satellite uzajya ukoresha none ikaguha communication niba ari satellite yo kwiga ubukungu ari kuntu nyine mu Rwanda twari dufite iyo nuzi uwo mushinga wo gukoresha ibi bya satellite kugira ngo turebe ukuntu umusaruro w'ibyo bahinga b'ibyo u Rwanda ruhinga ukuntu uzaba umeze iyo ubikoze mbere hari ukuntu bikora nyine ukabona ayo mafoto nako na mafoto sibyo ko atari amafoto ni numerique none ukaba ufite ibyuma ukoresha abo bazabakuraye ese kuvuga ngo tuzakoresha drone tujyana amaraso urazi drone kuyikoresha ubwayo abantu bishaka uko bangana bishaka abantu bashobora gutwara amafaranga arusha bije y'ibitaro sibyo urumva kandi ukabigenda ubigikira hanze uvuga ngo turashaka ibi ngibi none se kuvuga ngo tuzubaka centrale nucléaire uzi centrale nucléaire ni ikintu gikaze kirengeje ugomba kugira abantu baba hafi aho ngaho bacunga niba nta mwenjuza ahantu kuko ni ibintu iyo bigize bigasoka bikajya hanze wabunyeje ubundi muri Japan byagiye hanze mu nyanja amafara abantu barapfa baragira gute kubera ko n'uburozi bumwe bukaze radioactivité byo bita radioactivité nukuvuga za atome za hydrogène za electrons zigenda zifite vitesse iruta y'urumuri none kazi kakunyuramo ikagutsinda aho ngaho urumva ibyo ari ibintu ariko nanone hari ikibazo bajije utese utibiri ibyo byose bimaze iki birakimaze bikimariye ababikoresha none se kwisi hose ntibazi ko u Rwanda ariyo nuwo wabaza hose sinzi umuntu wavuye muri Gine aje gukora teze hano avuga ati atese uravuga ko u Rwanda tuzi twese ko u Rwanda ariyo example muri Afrika kandi byose bishingiye ku busa none se urumva abo bantu icyo bashaka batakigezeho icyo bashakaga ni ukwerekana ko u Rwanda ari cyo gihugu kiruta ibindi mu gutera imbere muri Afrika ngo ni Singapore ya Afrika ngo abanyafrika bose bajye baza kugira hari nubwo bohereje nubwo bohereje ariya nimba muri Togo nimba rinde bahurizaga abantu ngo babahanga mu byerekeye by'ubukungu ngo bajye muri Togo umuntu aragenda amara imyaka nk'ingahe nuko banki yose ayimaramo n'intuza agiye gutya aracurika arigendera ngo ni expert mu bintu by'amabanki y'u Rwanda ngo ruzi ibintu by'amabanki naho ningegera yagiyeyo agenda arabiba bunga arigendera ariko wamukora yikize ko yashyiriye abo bakoranaga Togo yararize yagira itese reba kugira ngo uravuga ngo urava muri Togo ujye gutera u Rwanda usagenda muki ugenda muri ibyo byogajuru ariko bose bazi ko u Rwanda ariho hari abantu bashoboye bazi ibyo bashaka bagezeho bimaze iki ejo bundi ikibazo cyabo nuko ntibimara kabiri amaherezo urabeshya none abantu bakavuga ati iyo muntu arabyo avuga n'ibyo koko nta muntu si kimwamwanya ubu rero byatangiye abantu batangiye kuvuga bati biriya bintu ni biki buriya Banki Mondiale izajya ivuga iti iyi mibare muduha ni mibare ki nimba muvuga ngo se umuntu avuga guki mu Kinyarwanda taux de scolarisation ngo ni 98% muri secondaire tekereza nano mu Bufaransa nibigeraho kandi twumva buri gihe hari abana batajya mu ishuri bavuze induru ngo abana ni ngo abamere n'abameya nimba abameye niko babita
babatera hejuru ngo abana ntibajya kwiga. Niba batajya kwiga se byagera kuri 98% gute? Umva byose ni ibinyoma, ariko mu by'ukuri icyo bashatse bakigezeho, usibye ko bizajya gutya bigayoyoka nkuko ntuze umwotsi nk'umwotsi. Intebe y'ikinyoma yicarwaho rimwe ntiyicarwaho kabiri. Nibyo koko ikinyoma kigeraho twavuga ko ikinyoma nyine cy'imibare, cyatangiye kumenyekana, abantu batangiye kugibazaho muri 2015 ubwo hasohotse raporo yo bitaga ya ACV4, Integrated Household Living Conditions Survey, ni enquête de niveau de vie. Noneho muri 2015 abantu babyibazaho bati ibi bintu bishoboka bite. Muri icyo gihe nibwo iriya institute, kiriya kigo cyo mu Bwongereza cyakoraga Oxford Policy Management, cyakoreraga u Rwanda imibare kiyigikiye, nibwo cyahise kiva ku Rwanda kiravuga ati reka ntabwo ushaka kuzongera kwifatanya nawe mu byerekeranye n'ibyo binyoma byawe. Kuko ubwo rero reka tusoreze ikiganiro cyacu hano kuri ibi mwavuze bijyanye, kuko ni ikibazo gikomeye cyane kigomba kugarukwaho, kijyanye n'ubukene mu baturage. Ibi bintu mwavuze byo iriya tegeko mwavuze ryo guhuza ubutaka ndetse no kwambura abaturage ibishanga, ni itegeko ryabayeho kandi ingaruka zaryo zahise zigaragara, nyine niho havuyemo Nzaramba. Iryo tegeko barishyizeho niyo ryabyaye Nzaramba niyo yabyaye kugwingira kw'abana muri kiriya kipimo cya hafi cya umwana umwe kuri batatu akaba agwingiye mu Rwanda. Ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu ubundi kigaragaza ko igihugu nta hazaza kizagira. Ziriya politiki bazanye zo gukenesha abaturage bazibishyira mu makoperative, bityo umusaruro ugacungwa, bakawuvana mu baturage, bakawima abaturage ntubatunge, nta n'uwotsa ikigori cyangwa kigaburira umwana. Noneho ayo makoperative akica umusaruro, akagurira abaturage umusaruro ku giciro gihenze. Abaturage rwose b'ibirayi, bahinga ibirayi, wumvise ko bigaragambije bagaguhinga. Ririya tegeko ni itegeko kirimbuzi, ni itegeko ryaje kurimbura abanyarwanda. Noneho ayo makoperative nahoze nsoma mu kanya mu Rwanda, bavuga muri Gatsibo ngo ibigori byinshi bejeje byabuze isoko. Umva bishoboka guhingisha abaturage ibintu, ni ukuvuga amasambura yabambuye, ubahingisha ibintu ubibuje kubirya, noneho warangiza ntunabibagurire, bikabapfira ubusa. Ibyo ni ukubikora nkana. Ndetse hari n'indi nyandiko nasomaga yejo bundi muri 2018 bavuga ku byerekeye n'ibitoki ngo hariya muri Kirehe, ibitoki bya fiya ngo bari kubigaburira amatungo kubera kubura isoko. Birababaje kumva igihugu gishyiraho iryo tegeko nk'iryo ribuza abaturage kurya kandi ribahatira gukora. Abaturage ntabwo ari kuba batakoze, baba bakoze ahubwo bakobotse. Noneho iryo tegeko bagakoresha amategeko bakabambura uwo musaruro, bakabakoresha byinshi, bakabambura umusaruro kandi bakanga ko umusaruro ugira icyo babyarira. Ivyo bintu numvise bari umunyamakuru yarababajije niba bitari muri politiki y'ubushake ikorwa ku bushake kugira ngo bakenesha abaturage. Numva uriya mugenzi wawe mwari muri mu kiganiro, uriya mudamu Ana Soma abihakana. Ariko ese wowe ubibona nkawe, cyangwa se iyi politiki n'aya mategeko ubibona ute rwose ko
buri wese mugaragarira ko ari ibintu bidahuye n'umuntu w'umusazi ko ubundi zira politiki atarakwiye kuzishyiraho cyangwa kuzikomeza. Reka ngutangaze rero, muri 90 mbere y'intambara nigeze kwandika akantu k'agatabo mvuga ndeba ukuntu ubuhinzi bwo mu Rwanda bumeze ubushyize hamwe bugereranyije n'abaturage. Ubwo rero amategeko yari ahari urabizi nuko bavugaga bati umuturage ntagomba kugurisha ubutaka kugira ngo atazasigaraho ari mu kirere ntacyo afite. N'uwari minisitiri witwa Nteziryayo Anastase nawe yari yabyanditseho. Noneho jewe nkoze byo nari nakoze yini mibare barandabara nsanga mu by'ukuri bitagishobotse kuko uko byagenze mbere nyine umusaruro wiyongera kuva independence yaba umusaruro wariyongereye ariko barakabishyira hamwe n'abaturage muri 89 byari byagezaho bitagishobotse. Ndavuga jewe icyo gihe ndabibwira nagiye kwa ministre Nteziryayo navuga nti rero muravuga ko ubutaka butagomba kugurishwa ariko jewe ndabona mwagomye kureka abantu bamwe bafite ubushobozi bakagura ubutaka ku buryo bashobora gushoramo amafaranga noneho hakaboneka akazi k'abantu n'ubu bameze nk'ababa mu kirere kuko ubutaka budahagije. Icyo gihe minisitiri Nteziryayo ari mu Bubiligi ubu ngubu mwamubaza kandi nshobora no kuboherereza izo nuze ndazifite izo nyandiko nari nanditse icyo gihe. Nuko aravuga ati bikomeze koko tushakishe turebe. Muri iyo minsi nibwo bamukuyeho. Ubwo numvise ko ejo bundi inkotanyi ngo zigerageza gufatanya ubutaka ngo bavuge bati abantu ni kugira ngo bashoboye kuba bashoramo amafaranga bakongera umusaruro kandi bakoresha bandi bagurishije. Ndavuga nti reka turezarebe ko nanjye nibyo navugaga icyo gihe hashize imyaka 20 n'ingahe. Nuko ye kumva numva mu by'ukuri ibyo bakora ntaho bihuriye n'ibyo twavugaga icyo gihe. Ko icyo gihe baravuga uti bashoremo amafaranga ariko leta iri hafi reba ku buryo umuturage mbese uwo washoye amafaranga bakamukurikira kukareba nimba akoreye. Naho ubu ngubu ni ukuvuga ngo ubutaka barabufashe bubaye bwa leta bakora ibyo bashaka byo urusenda uhinga urusenda akavuga ati nimuhinga urusenda cyangwa se nimuhinga indabyo. Tekereza kubwira umuturage ngo te mu rutoki rwawe va mu gishanga wahingagamo ibijumba hanyuma ujye guhinga urusenda uhinge n'indabyo. Indabyo se bazazirya urusenda se ese kururya urusenda uzarya urugana rutizeza gukura amajigo. No ukumva ni ibintu rwose bidafite aho bigana na busa. Noneho bijya gukabya n'ibyo bishanga uzi ko ibishanga bahingagamo ibijumba cyangwa iki ibijumba rero bikaba ari cya gihingwa kirwanya inzara kirwanya gusonza. Ibyo bimwe bahinga igihe ibihe bimeze nabi kugira ngo babone icyo barya. Ibijumba ni mubireke muhinge umuceri nawo si mubi ariko yaba umuturage yahingaga akakuramo ibyo akuyemo ibyo yaruhiye akabigarukana ikada siko babigenza nuko mwaka kugira ngo bajyane muri Kigali. Ubwo urumva ikibazo ubutaka babumbumbye kugira ngo bubyare umusaruro ariko leta ibureba rwose giye ibyo navuze muri 90 umva ni kera ariko leta iri hafi. Ubu ngubu rero icyo bakora nukugira gusa nta kundi ni mukore gutya hanyuma muduhe noneho tujye kugurisha umuceri. Rero uwo barawufata nyine bakawujyana kubera ko baba bawufatiye ubusa bakagenda bakabana ugurisha n'ahandi bawujyana nuko batakijya mu Burundi cyangwa ahandi ariko abarundi bafite umuceri wabo kuva kera uhendutse kurusha u Rwanda. Keretse niba ubu ngubu byo bishobora kuba byarahindutse ntabwo mbizi neza ariko ibyo byose mbese ni kunyunyuza umuturage kugira ngo bajyane muri Kigali abanyamahanga nibaza basange hameze neza bati ba bantu ni bitangaza. Ariko mu by'ukuri ntabwo ari bitangaza ni bisambo ahubwo bariba abaturage
nta nubwo n'ibisambo gusa ni n'abicanyi. None se umuntu umutwaye icyo yakoreye hanyuma akicwa n'inzara, si uba umwishe? Si uba umwishe se? Ni uba umwishe? Ni ibisambo ni n'abicanyi. Ndabisha se sibyo? Oya nibyo rwose kandi ibyo ndabyemera kuko n'umuntu wo muri bavuga ngo turakabya, ubu ndakabya kandi ndi wo muri university. Niko bimeze. Igihe nshobora kubyerekana imibare nkayishyira hariya, ntabwo ushobora kuvuga ngo ndakabya. Ntabwo ushobora kuvuga ngo ndakabya kuko niko bimeze rwose. None se urumva bizagenda gute? Urwo Rwanda badutegurira bari abana bari hariya barangiza nayo nini baba barayirangije bakangara aho ngaho, urumva bizagenda gute? Bizagenda gute? Badutegurira ikindi gisibu tuzabagwamo twese, twebwe tugiye no gupfa, turashaje. Twebwe dupfuye ubwo ntacyo bari abana bazamira. Niyo umuntu akuze agomba kuzazira urw'ikirago, ariko ntabwo guhohoterwa ku buryo butandukanye ntabwo byakwemerwa. Professor Uwizeyimana Lauriyani rero reka dusoreze hano, kandi n'igihe twakirengeje rwose cyane. Ndagushimiye kuba witabiye ubutumire bwacu, utwigishije byinshi cyane byerekeranye, uduhaye amakuru menshi yerekeranye n'igihugu cyacu n'ubyihishe muri ziriya gahunda za leta. Mwarakoze kuba rwose mwaragiye muri kiriya kiganiro mugasobanurira abanyamahanga mu rurimi bumva rw'igifaransa. Ntabwo shidikanya yuko kiriya kiganiro cyumviswe n'imbaga y'abafaransa ndetse n'iy'abandi bantu bumva igifaransa ku isi. Ubu bakaba babona u Rwanda mu yindi sura. Ndagushimiye rero Professor Uwizeyimana Lauriyani, mugire umugoroba mwiza ndetse ijoro ryiza aho ngaho ituruze. Twizera yuko n'ubundi muzaza nitubatumira mukatuganiriza ku byerekeranye n'ubushakashatsi muba mwarakoze. Murakoze kandi mugire ijoro ryiza Professor Uwizeyimana Lauriyani. Yego namwe murara haryana niko bavugaga kera, sinzi ubu niba bakibivuga. Bataryana harara umwanzi. Bataryana harara umwanzi. Murakoze cyane. Murakoze.